hanyuma mutangazaji rwose umwanya ubu ni uwawe, hari uburyo wari urashe neza rwose utugaruye mu murongo wavuga guti shampiyona dushaka gucuruza ibyo akubukeba ntikazabura utariko se sinzi ubutumwa watangaga bavuga guti aperi ni mwebwe mukwiriye kudestabiliza cyangwa se ku harya chairman siwe wa aperi siwe vice chairman wa rig ariko ubundi ubu bajya kureviza karandiriye ntibaganire nanjye aho nicyo nibaza nuko ngo vice chairman ari ku ari ntabwo yemeranywa n'ibyo bakoze muri nanjye nicyo kibazo cyangwa se cyangwa barangwa nayo baramutegetse cyangwa barabatoye bose barigendera mbere na mbere Faustin nuko ndatwabyirengagije cyane mbere na mbere namwe Rwanda Premier League muzi intambara y'aya makipe yombi bagomba kuba bayatumije bakicarana bakemezanya uno mukino sibyo bitarinze byo kujya kutubwira ngo kweki muri meeting mu nama yabo y'ukuntu abafana bazicara n'uburyo muze yakora ariko aho ngaho inama si ngombwa biza kwimura jurune niba bakwandikiye biza kwimura jurune nta cyenda ku itariki cyenda oya biza kwimura jurune itariki 19 muzakina iyo baza kuba ari wonyine uhari akabandikira bose Leonidas iyo baza kuba ari wonyine uhari nta jurune yindirimo basenye aho nicyo kibazo se bwaje mu cyo kibazo ni kibazo oya ya jurune basenye jurune bashoraga no kuyiku no kuyigiza nyine yumva akaba yiba yavuze ngo bati twayikuyeho ntavuga ikirane cya gasogi ntavuga ikirane cya Etincelles na Lyon Sport bakavuga ati iyo jurune uko bigaragara ko mpamvu ugiye ngubwira ngo naperi kubidobya by'ukwayo iravuga ati ni mu nyungu za Reyo ni muri weekend ayo munsi sibyo bitoranyirije kubavanye wo jurune iyo aza kuba ari umukino wabo bwite nta yindi match bashizeho nubwo aperi kwitwaza ngo izindi zo kumutazishizeho sibyo ariko tuve kuri ibi twazere kugira ahubwo ngo kuki mutaretse ngo tubanze dukine bya birarane bindi ibyo byo ni nemeza ko nabo babikoze kwa peri ikiva muri Tanzania ikiva muri Misiri ku gatatu yagomba kuba kane yagomba gukina na Rwanda Premier League ibyo kwijugunya mutego nayo yabyijugunyemo oya yaraborohereje urumva guhorereza rero nako reka bayereke harya bayita ngo iki reka bayereke harya abafana batayikunda bayita ngo iki ngiye horereje ibyo byamutete rushaka kuzana na nze bise njye wimeze nawe wowe wifuze nyisimbizi ara itetesheje tangaza wari ugikomeza icyo nashaka kuvuga rero mu rwego rwo kumaketing umupira wacu no kuwuvana ku rwego wari uriho ejo bundi iyi Rwanda Premier League twayivugirizaga indi utubwa ati ibintu mwakoze ni amarangamutima mu gukomeza kugenda muzana nayo mpamvu namwe mubura abaterankunga none nahangaha nubwo aperi ntayishyigikiye mu cyemezo cyayo ijana ku ijana kubera ko uri mwemba nawe bashaka ko umupira utungana ugatera imbere kubera ko ugomba gushyiramo abashoramari ntabwo uzazana umushoramari umere nka azamu yaje kivovotera imurwa rya buri munsi rya shampiyona karandiye bakayiha ikatangira kwamamaza umupira ejo dogora agahita yandika ati umupira uvuyeho ntabwo uzaba ibyo byatumye azamu tuyitakaza mw'abayobozi bamwe muri aperi murabizi neza bamwe muri mwe mwahamagaye no muri azamu rwose mubabwira ati mwihangane tugiye kubihindura ariko n'ubu biracyari bya bindi mu byatumye azamu tuyibura nicyo ngicyo kandi muzi ko aricyo arimaze kugeza umupira wacu n'amafaranga mwavanaga muri azamu yari menshi kurusha uko ubu ngubu mwamutaka ubu yakaba yariyongereye cyangwa se bijyanye n'uko liga itera imbere undi muntu nawe ubona champion ishyushye muri weekend ahantu hose harashyushye uwo muntu abona stade amahoro iyi niyo ifitemo ibyapa byinshi byo kwamamazamo ubu Rayon Sports yakabaye irimo kurwana no kuba yabonamo abaterankunga bazaza kwamamaza nawe ubutaha wajya kuyakira uko ashaka abari bazaza kwamamaza cyangwa bakaza no gukomangira bitewe n'inyungu babonye kuri Rayon Sports sibyo baje kwinginga kuko nk'ejo bundi warabonye bakina gasogi hari uruganda rwajemo warazibonye ibyo byari byatumaga abantu basabana ni ukuvuga ngo iyo ucuruza umupira icyitwa visibilite icyitwa umubare w'abafana nicyo ucuruza bashobora kuvuga bati ashobora no kuza n'umuntu nk'umuyemvite agatumira abanyenganda abona uburyo bishyushye akavuga atari ku mupira wawuzamo ari umwe arebye gusa ariko nawe ukibaza uti ni gute rero mushaka kurebera abanyamuryango ushaka kurebera ko ibyo bintu byakabaye bitanga ibyishimo sibyo byakabaye bizanamo n'icyitwa bizinesi y'ubucuruzi bw'umupira wowe ushaka kubyangiriza kuko abaza kumva ko aperi watinye match kuko abantu bose baza guhimbira ko watinye match kandi no mu maso yanyu byagaragara nk'abatinye match sibyo arahita abona ko uhunga competition wowe ukavuga uti kaba akantu ko gucokoza aperi yisubire ya ntibari ibyo byo gushyushya umujyi urumva no gukora amaso mukeba
ariko nimugera mu nama ya Rwanda Premier League bagiye kwicara mubwiye ati mufate ibyemezo mwumva mushaka muri rusange gutangaza cyane neza uravuga ko uyu mukino ukwiriye kuba kuba akana gatotsi gatuma mwereka ko mukeba atagomba kwafatira ibyemezo byose bibonetse na Rwanda Premier League mugomba kuyihumura maso ariko nanone ni mutawu ariko ni mugera hariye mubwira ati ibyo byimacha muzane tukine uri mutawu kina biraba bitweretse ubwo wabwije icya ya biratwereka ko uwishe competition uzanye ubwoba mupira uraba wishije na Rwanda Unitas birwa sinyiza mbwe ati woguzi impfubuze abakinyi banakigenda biraba bigaragara biraba bigaragara ko utinye competition biraba bigaragara ko babantu bo muri Rayon Sports bagarutse baguteye ubwoba kandi ntabwo byakabaye bihari imbere y'abakunzi umupira byakabaye bigaragara ko wowe wagiye ubwoba nta shingiro bwakabaye bufite witize umurindi abakwita abashidikanya ku bikombe watwaye ugasanga abantu barahora muri icyo ntabwo afata icyo umwe mu batoza yarambwiye ngo tube tumeze dute twaba ducumbagira twaba tudutogagira ati tuzakitsinda kimwe kitishyurwa iryo Rayon Sports ivuga manyari byo bitewe nawe kuyikanga urumva azakitsinda iki gisekundi leyo nayo iracyabaye yabonetse Rayon Sports gatoya ni njye ukivuga imyiteguro wakoze witegura muri Sekafa wite Champions League twabibonaga nka proje uri mu gutegura mu myaka iri imbere ntabwo witeguraga uvuga ngo nzajya mu matsinda kuko no mu ntego zawe ugeze wicara ngo uvuge kuri mikoro ubwire abanyarwanda kuzajya mu matsinda wavuga ko ugiye gutegura n'undi mwaka n'undi mwaka umwaka rero wo gutegura nanone ibyawe byiza sibyo ni umwaka wo kuvuga ngo sinshaka kunshidikanyaho hano mu gihugu ndakubita nahoranye niba waraguye imbere etenseri birya na majoro utegure Rayon Sports umupira n'umupira wataka uko umugabo aguye sikejo biramuka ntabwo ari uko bimera kwa kuye uko umugabo aguye ntabwo uhita umugaya ahubwo uko abyuka nibwo uvuga uti ni umugabo no kugaya no kuzuka neza kwawe ni ukuza kuri mukeba ukakubita wigizayo ku buryo basigara bavuga ngo ya etenseri yarayigwiriye burya urumva ku buryo Rayon Sports ihita ivuga iti igikombe ndakibagiwe bajye mumwiryane ari igikipe ishobora kugutsinda ariko ngabo naza akakuvugiraho akavuga ngo niba utagutsinda ngo uzanye usigare uvuga ngo nta mutoza dufite nawe ukabyemera ubu bazanye bavuga ngo babandi bahunga match batinya ubwoba batinya match urumva babwoba ba match sibyo nawe urashaka gusiga umugani w'icyo kintu koko ariko se mutangaza niba bo indani bareba bakavuga bati abakinnyi dufite bajye gusuzugurukira mu maso y'abantu kuri match ikomeye basuzugurwa bute nuko utize umugani w'ubwoba bw'inyamaswa warawize uti umugani w'ubwoba bw'inyamaswa bwagenze ni ukuvuga ngo urukwavu rwaryamye munsi y'igiti cy'ipapayi ipapayi irahanuka urukwavu ruhita ruturubuka ruriruka rukiruka injangwe ibonye urukwavu rwirukana yiriruka bageze hepfo babona igisamagwe kibona injangwe n'urukwavu biriruka nacyo kiriruka ingeragere nuko buri nyamaswa yose ikagenda ikurikira mpaka zigeze ku ntare intare yazibaza ati nta nyamaswa mwe muri kwirukanswa n'iki buri nyamaswa ikagenda ivuga ko yabonye ingenzi yayo ikiruka bigera ku rukwavu ngo numvise ikintu kitura hasi ndiruka bagiye kureba basanga n'ipapayi yahanutse urumva papa intare yavuga ati papa muri nyamaswa nta kigenda rwose ndasi wazongera gukomanga kuguha amafaranga umubwira ko watinye match ubu koko nanjye ndavuga iyi aperi muri gutinya Rayon Sports twabonye koko ko ari nabyo nk'ipapa iri hano utari va muri tumwe yitinya muri ndazi kayagura n'urusanzu rukubise hasi muri gutinya farenganye iriya kipe yari yamanuza rumwe rumwe kuri rutsiro rutsiro nishaka kujya kuyamuza muri gutinya undi mukinnyi wo hagati wo nta kigenda niwe ugaragara muri gutinya majari wabo bakoraho agahita atonekara agahita yirukanka agahita arimo ararwana no kubona amakarita muri gutinya sefu harya kiriya gikoresho kiri imbere ye cyitwa ngo iki iriya atarakoresha nayo ushaka gutinya muri we nawe subiza umutima inyuma niyo mpamvu nakubwiye ukaba ugira inama aperi yo kwisubira Rayon Sports ijya ikora shantaje yabyo ikavuga ati ntujye mu kibuga umukinnyi wacu adakinnye urumva ikaba ikora igashyuha ariko ku munota wanyuma ukabona iraje urumva rero namwe rwose mutaza kuzana iby'intare byararangiye nayo murabizi yari intwigirije icyo gihe mugahera mujya amabaruwa mutegura ikipe yanyu mubwira ngo tuzakina na Rayon ngewe noneho nahoze nawe Rwanda Premier League rero mu guhagarara haba mu mafuti yawe waba warakoze tegeka aperi uyibwire ngo ujya gukina abantu bahugire mu ibaruwa ya aperi yanditse ariko uyitegeke ngo ujye gukina
ariko ibyo bintu bya hajye watangaje ngo urabona ngo apere ibyo yasabye ngo twasanze ngo tugomba gukurikiza ngo karandiriye kurya umunwa karandiriye igihe yimurwa bitewe nuko mwabigeni bitewe ni nuko umupira wanyu mushaka gucuruzamo kuko ni igicuruzwa umupira usigaye igicuruzwa ntabwo Real izanga kujya gukina muri Arabia Saudite bayibwiye ngo urajyayo Espagne Champions Federation yibwiye ngo urajyayo La Liga ntabwo iyo yibwiye ngo uzajyayo nyine urindwi igize ukajyayo niyo mpamvu namwe nk'amakipe mba mwaricaye mugatora urwego rubashinze urwego mugomba kurwubaha nutangira kurutesha amazi nonaha ubwo gasogeje zarwurira ejo Musanze ivuga ati mwaraturengamije nayo yurire urumva byaba bigaragara ko muri wa mupira wifuza kukomera wifuza kuzajya kuranda umuzamahanga wagize kompetisiyo imbere mu gihugu ikomeye ejo ni handi twabonye umwaka ushize Rayon Sports nayo yandika ngo dusezeye mu cy'amahoro mukajya kuyigarura mu yinginga mukaza mukabangamira intare ikaba arizirenganiramo namwe rero nimureke kuzana gushyigikira ibyo niba bushize byarabaye bice ku murongo kandi ndizera ko ari mu rusha gaciro ibyo mukora ibyo mukora n'umupira mushaka gutera imbere ahubwo bashyira imbaraga mu gutegura derby ariko Novici yicare aricyaza abakinnyi afite ishoronge uzi ko mutangaza abandi nabo bari mu makipe reka mubaze ari ariko Novici na Robertini wahita munde nuwe mutoza ubona nibuze nubwo bose uvuga uti naba nta kigenda ariko nibuze wahita munde kugeza uwa Persi ifite umutoza muzima Paul yari ariko Novic ari hejuru ari hejuru ya Roberti nyakuri cyane Roberti nyari byo ari mu gukina muri no minsi rwose nibisomeka iri bisomeka turaje tunabigira ndareba igituma Persi nyari Rayon Sports niba mwayibonye kuri mukura ndabireba ndavuga isi urashaka ikintu cyose cyatuma Persi tinya match ari match urakibura match iri dunda ariko uri rebe imyitegura ya Persi mwakoze igishoro mwashoye kuvuga match yariyo stade amahoro uvuga ubwatsi murabumenyereye kubarusha ubwo mufite n'ikindi gihe mwazayikinira n'ubundi mwaba mubufite abo muzakina niba zahinduka niba abana ntago ari ubango bicuma imbere ngo bazabana niwe reka da kereka niba mwumva ko muzabacisha inzara wenda ariko match yayo bagiye kuyikina bose barirungatanya ako kantu ko kwicisha inzara ko ni kabi cyose kukituma abantu bicwa n'inzara ubwo rero Chairman niba ari inama yakoranye nabo imbere muri APR ubwo bakongera bagakora indi ko nubundi ntekereza ko ikipe yabiganiriye ubwo hari impamvu yivuga iti dukeneye uko bikemwa gutya njye nabyegetse kubayiguriye abakinnyi ahari bavuga bati nyaboneka bati buretse bamanze biringanire ko Chairman yasabye ko byose bijya ku mutwe we yaba ati mujye mubimbaza urabi fata nk'abajyanama bavuga bati nyaboneka umupira wihorere abakinnyi bacu ntibaringanira bafata mu rwego rwa deribi banze ushyushye abantu bashyushye mutwe bavuge ubundi deribi ryohe gutyo ariko wemere uhita ujya mu kibuga icyo byo kuvuga ngo nguke icyo cyo cyose sinakwemera najye kuzajya umbwira ngo Rayon Sports yahisemo umunsi ngo tujye gukina reka nanjye rwose nyiyobora nabyivanga mace nitaba uzavuga utaperi nawe nawe ushaka kugera urimo uratubeshya uri bwo icyo tukira abana cyitwaga gusuna ngo wasunnye yabikore nk'uko uryoshya diribi nk'uko Rayon Sports cyo bigeze kuyandika ivuga ati turabika umwana wacu sibyo ibikore nk'ari bya meze nk'ari enjoy ya bed ya diribi ejo bihindura ariko ejo uhindure ntabwo ari byo byo kuvuga ngo wabunga match se yareyo ariko mw'abantu mu bintu bitagira amategeko nabyo bizaba ariko nabyo bigomba kugira n'amategeko nayo agatorwa nabitagira amategeko buri wese abiduruma abiturubanga cyangwa bishaka ntagira ikimuhitana ibi ni ikikora k'ibihanga mu mategeko by'umupira wacu ari byinshi aye bihanga byihorere nibyo umupira utigenga ibyo niko bizahora bigenda umupira abaye business mu mategeko wibwira ko aya mategeko adahari ko batabyerekana irihe se batabyerekana ngo ikirarane n'igihugu niyo mpamvu kitwa ikirarane banashaka itari kibereye nyine bakareba batese ani bizagongana niyo mpamvu kitwa ikirarane kuko nyine utangaza uzi ko ikirarane cyo muri fase retour hano igihe ugishyira champion ijya kurangira nk'uko kiba kitarakiniwe igihe cyagomba gukinirwa ni ukuvuga ngo n'ubundi ushobora kugishakira igihe runaka bitewe n'impamvu nyine runaka nabyo ibyo rero bikorwa na regireta akareba se ntacyo bibangamiye ku makipe ya masaha 72 ya match arimo ese ikipe z'igihugu ntizaba zimaze gukina bikaba byagonga abakinnyi mu gihe ubirebye ugasanga ntacyo bitwaye wirenganye uwo muntu ariko ubwo bwigenge bw'umupira ntabwo hari nk'uko wihanga nk'uko uba warihanganiye abantu ukanirengagiza ayo masaha 72 ntushyireho umukino ese kuki bo batakumva ko bakwihangana mu gihe itariki washyizeho umukino runaka ko ntacyo bibabangamiye
ariko mwebwe murasaba Haji Yusuf Mudahira n'wati mwicare mu vuga utumuturura nta no kwicara nibategeke bategeke nitegeko nitegeko cyanago nanyishye baricara bicara iki ajya kunesha bategeka peri gukina ubejo buri kipe wa mugani uko bashyizeho umukino n'indi ushaka uko bashyizeho umukino n'indi ushaka ni mubanze hakinwe n'uriya cyo binasembye ibintu byazarangiza championnat cyo nakajaga umutoza kipe y'igihugu nawe azanibye oya nashako n'azarangira ziko nimbe nibyo umutoza w'igihugu iyo baza kwitwaza ibyo umutoza w'ikipe y'igihugu nimbe nabo bajya gukoresha ubu iyo bundi ari naye makarita ya chance nabiyimuca ubu turufu bazanye nimbi iyo ari kumvikana neza twese tukanacwedeka ntiyagire n'uvuga niturufu y'umutoza w'ikipe y'igihugu ariko nawe twari kumva tumuvuga atari ivanga mu bya shampiyona ariko nawe hari giye wenda n'ijonjo ryibanze se ubundi byabyemezwa byo n'ijonjo ryibanze ko tuzahurikinamo ariko nawe gutaherayo kwa amakipe ni atandatu ashobora kuba ane abanza gukina rya jonjora akazaza agahura n'andi birashoboka yes ubwo ni ibyo rero reka tujye kuri Rayon Sports ku munsi w'ejo yakinaga na Mukura Victory Sport y'u Rwanda umukino wa gishuti wari wateguwe na Rayon Sports Leonidas ni umukino wakurikiye wari uhabaye rwose ni umukino wari witabiriwe ku buhe buryo Rayon Sports yari imeze ite ari nawe uvuga uti Rayon iboneye si iyo gutinywa na peri ni match rwose wagerageje gukurikirana bya bimeze cyane mbere bwitabire nyine bajyanye na bya bitatu ngiye post nyine n'umundi mwarampunze sinanoze umukino wa gicuti ubukwiye gutandukana n'uwa champion bakagira icyo bagabanyaho cyane cyane ko n'uburyohe buba atari bumwe rwose nibo bari bumwe niba byari bitatu baba bagomba kugira bibiri abareyo nyine babandi biyanda yanda bari bahari ariko nyine ntago bari benshi niba wenda hashobora kuba eshatu se wenda ebyiri n'igice eshatu gutyo bazitahana ariko kumwira ngo havamo zirindwi byo byagorana ariko ntekereze ko ibaza kubigira bibiri byashobokaga ubwo rero ni umukino birumvikana abatoza bombi hari abakinnyi cyane cyane wa Rayon Sports hari abakinnyi nyine badahari bitewe n'uko bagiye muri ayo makipe y'ibihugu barimo Mburenga Fitina barimo ubwo na Mabirisi nubwo yasigaye ariko ngo birumvikana yasigaye atadahari hakaza Aruna Majariwa hakaza Kevin Muhire ese ubwo sabo gusa urumva arabo yagarutse se ni na Haji na Haji ntabwo nyine yarahari rukundo papure nawe yaragiye ubwo birumvikana ni Kadimu Ndiaye ni ba banyasenegare babiri muri defense ni bo babanjemo ni Bugingo Hakimu ni Serumogo hari ndari na kapiteni Serumogo hanyuma ugakomeza ukajya kwa Barishari ugakomeza ukajya kwa Kanamugire ugakomeza ukajya kwa Fisto yego ugakomeza ukajya kwa Kagama erenga ndetse na Fari Nganya urumva tayizamu Mukura rero ya wa mukinyezamu wa kabiri ajya yitwa nde zamu wa kabiri si Jarik wari urimo ubwo babanyagana nta kintu kibi yaba ni ukubeshya umbwira ngo bakina cyangwa Samoa nta kirimo ubu bose ni ukubeshya beshya mudefense ni Jariro ubwo rero ba Mensa nta kigenda ibiraho ba Pimpongo harya nta gihari Pimpongo nta wari uhari nta kirimo abo ya Pimpongo n'umwaka wa kabiri ariko ndumva nta wari uhari uwitwa Sunzu ahubwo ari nawe batsindiye igitego Boneri niwe wari uhari yatsinze Jarik Rushema Chris akaza Ishimwe Abdul Karim ni ya defense yari yamaze kumenyerana n'abana bavuye mu ntare hakaza Kizimana Zuberi hakaza uwa Abdul Jalil yararimo urumva umunya yakubwiraga umunyagana urumva Ntarindwa Aimable yari kapiteni ntizigizwe Kritia yarari mu kibuga nimero 6 hakaza Jordan Dimbula Dibumba yarari mu kibuga yambaye nimero 8 hakaza 27 Mwiseneza Kevin hakaza Zunzu Bonheur Mende hakaza rero na nimero 20 Boateng Mensah First nyo rero nibyo tukubwira mu gice cya mbere twatumize nk'abibereye mu misa yari misa ya gatatu abantu baganira basesengura ubwo bijyanye nuko amakipe ntacyo akinaga ariko muri Rayon Sports ikagira ubuntu bw'ubufuti wa munyinyezamu wa Kadimu akajya agira ubuntu bw'ubufuti witinya koko ibaze ari nawe Sunzu yaje gusunsura igitego uko ukivuga ubukosa hari aho
bacenze rwose umwataka asigaranye n'izamu igitego kiratana n'umuntu uri mwizamu muri yarase nk'ibitego bitatu ndakurahiye muri buri aburyo baza no gutsinda icyo gitego ariko kiriya gitego genda gishyira kuwo bita uyu Marinying Marinying yagombaga gukuraho umupira oya ni Nying ko niwe wahuriye muri we na Kadime Ndiaye bananiwe gukomunika ariko byashobokaga ko Omar Nying yakabaye yawuteye kare awurekera umuzamu nibakumvikana uyu mukinnyi bonera bacamo hagati umupira rufata atsinda bimworoheye ahita ni nko kuroba ariko nyuma y'akanya gatoye barimo bacetse ikindi cya kabiri kirukanka sinzi niba Rayon Sports yari kuzivana cyo nabwo uburyo bwabazwe rwose abo ba rutayizamu bananirwa guhererekanya umupira igitego nyine barakirata yego urumva ubwo sabareyo bo na dutero shuma bakoraga abo bayirenga kangana Adama nyine yagendaga agerageza ya mashoti yana pressing nyine nyine ajya gushaka gutsinda ariko bikanga hanyuma ariko Rishari nawe nyine nk'umukinnyi uri kugaruka ntekereza ko Rayon Sports bagiye kwikinira hagati murye muri menge Rishari yakize atsinda igitego cy'ishoti kabisa umupira nyuma yuko ari uvuye kuri koruneri umudefanseri wamukura awukuraho awugarura inyuma ya boxi usanga Rishari aho yihagarariye arekura inkuba arekura ishoti umuzamu Jarike abura amajyo abura umupira bamuteye mu ruhande rw'ibumoso rwose ntiyawukoraho kiba kimwe kimwe bajya no kuruhuka nyine ari igitego kimwe kuri kimwe mu gice cya kabiri nabwo baradogagira tumera nk'abari mu misa mukuri kajya inyuzamo ikataka mu minota ya nyuma nibwo Rayon Sports navuga ko wenda yakangutse irataka bayikanguye babona bayikanguye n'akaruru kaba kenshi urumva noneho baza gutsinda igitego cya kabiri cya Farenganye cyo wakibonye gitego rwose abantu bavuga ati nicyo pe cyo cyagaze gusa ariko uretse icyo gitego nabajije n'umutoza Robert Nyonese Farenganye nyuma yo gutsinda igitego uraza kumwifashisha mu mikino ikurikiye ati haracyari igihe ntabwo nabikwizeza ati haracyari igihe ubwo rero aho babonye gacishimiye cyane amasore bitse amaselebrasiyo zirakomeye harimo n'amajeste ahubwo yanyuze avuga ibintu niba ari iki hajya muri Senegal bavuga iki kiri mapari y'igifaransa ururimi rwabo niba ari urudenka niba ari igisenegal yarabivuga gato yanyuze habivuga ariko sinabisobanukirwa nyine digi nta umva ari gukabya cyane ariko simenye icyo bi ni ko gatego ka mbere yarabonye akatazamira nka Kapolo Gomez wakabonye ara penalty ndetse bigiye kuza ati biraje yakoze amajete cyane tugeze turahiba urumva kandi yari furiye dahagaze wenyine Rayon Sports ikomeza kugenda nyine igabo two dutera ushuma nuko birangira ari ibitego biri kuri kimwe ariko utamenya ngo ni Rayon Sports nyine itandukanye hari kwatatse utamenya ngo hari improvement niba ariko nabyita yego birumvikana hari amahirima aba yagiye mu ikipe y'igihugu ariko nyine nta remezo wenda washingira ko vote hari nkurikije wenda ibyakinwe ubushize hari improvement mu buryo ubu n'ubu keretse wenda ubufare nganye nyine abantu wenda watsinze icyo gitego abantu bakavuga bati ntahari nta wamenya hari bizaza ibi byose nibyo gutegereza ariko niyo Rayon Sports nyine itavuga ngo ni gutya hari icyo abamukura se bo bavugaga bati mutoza aracyakomeje kutubeshya cyangwa baravuga bati nuko ari akamace kawe urumva byamukura byo nayo bikomeje kuba bibi ibyamukura nabyo ni ibintu biri aho ngaho utahireme ngo bimeze gutya ngo biri hejuru ubwo rero ariko nyine ngewe nkanjye uzi Rayon Sports namukura byo muri za 91 bakina wa mupira w'isuku agapira ko hasi batera abo bitwa ba Mutijima Janvier bakira ariko ntabwo ari Mutijima Janvier w'iki gihe muri muhaza muri mazi no kubeshya no kucyatsa urumva n'abariya bakira nyine batigana bitwaga ba Rubatuja Rubatu Yohana urumva bakina umupira wo hasi ba kakonke muri Rayon Sports pase nyinshi ubu ngubu nyine ntabyo nibyanze byo gutera tugende urumva umupira ubwo urangira uko ari ibitego biri kuri kimwe Robert Nyari ariko kumva nawe nyine ni ibintu biri aho arabusanya aradurumanganya hata abakinnyi banjye nabonye sindaba baracyabategura ndacyabiringaniza ariko mu by'ukuri nta shusho itandukanye n'iyo wabonye mu mikino yagiye ikinwa mu buryo bwashize Robert Nyari reka tumwumve icyo yavuze kabisa nyuma y'uyu mukino twumve mu magambo ye kabisa icyo yatangazaga mm.
ndana arimo akabazo kuri uyu mutoza katumwa c'était un match important pour la préparation de notre groupe parce que beaucoup de joueurs ont parti pour la sélection nationale de son pays de Rwanda aussi donc on a perdu à peu près 8 je crois jours c'est-à-dire c'est la base de l'équipe et on a préparé ça exactement parce qu'il a beaucoup de temps pour le prochain match et le joueur doit jouer parce que la motivation le côté psychique la motivation sont des choses très positives pour une équipe et maintenant ça commence à arriver, tout le monde est en train de voir un nouveau rayon parce que ça fait du mois et demi que je suis ici. Quand j'arrive ici, il y avait trois groupes là-bas. Donc j'ai réglé la jeunesse avec l'équipe B et l'équipe A qui participe de la sélection nationale. N'était pas facile. Mais maintenant, je suis content. Félicitations à tout le staff qui travaille avec moi parce que c'est pas facile. Mais nous sommes en train de passer les informations, de donner du conseil, de montrer le travail tactique, technique au cours de la semaine. Então, je suis content parce que nós somos três de Rússia, isso faz longtemps, vous avez compris? Então, só ser três positivo. On a joué contra uma equipe, tipo, a equipe net do Mucura, são uma equipe três de Rússia, e eu não ganhei encore uma fois. O plus importante, c'est pas só a vitória, mas c'est a prestação, c'est a personnalidade de nosso jogo. C'est ça a coisa mais importante para mim. Coach, Farangani a marquer o but, est-ce que c'est le joueur que vous allez utiliser? Surtout dans le secteur offensif, dans les matchs qui vont venir. Écoute une chose, maintenant je ne peux pas assurer ça, parce que il y a une fenêtre no mois de décembre, ok, que on peut régler la situation de notre système offensif. Arasobanura iki Leonidas Robertinho ati numukinnyi w'ingenzi kuri twebwe ati wadufashe nyine gukomeza gutegura groupe ati cyane ko twabuze abakinnyi ngo bagera ku 8 bagiye mu makipe y'ibihugu ndetse harimo n'u Rwanda birumvikana ati rero numukino udufashije kuba twategura groupe yacu cyane cyane ko hari abo bakinnyi babura ati mwabantu mwe murabiza ati maze amezi abiri n'igice ndi hano byarengoye kugira ngo ntegure ikipe ati iri mu byiciro bitatu ati nabyizemo abana ati mbongeraho na groupe B yari harite ndetse n'abandi bafite uburambe ati rero kari akazi gakomeye ati mfatanyije na staff technique yanjye ndabashimira twarafatanyije mgenda mbaha inama turakora tugera rero turi kugenda tuzamuka biri kugenda biza tutefari nganye se kwatsinze igitego arakuyamba mu mikino ikurikiyeho ati ntago nahita mbikwizeza aka kanya ariko tuzakomeza gukora ati wenda bizagenda bigera nko mu kwa 12 hari igisubizo wenda gishobora kuba cyatangwa mu byanye no secteur offensif cyangwa se kwataka wanguwa ni Robertinho muzehe wakazi kakiri yes mutangazaji tuyu musaza ni ya kangaperi ni ayo nigira ubwoba rwose ire umupira yakenye ku munsi w'ejo nawe ntushamaje cyane umaze iminsi kina ntabwo Robertinho nubwo abwiye rero ni daza tameza abiri n'igice hari ibyo tumaze kubaka aho bipimira kugeza iyi match ya mukura nayo itakaje nyinshi haracyari karezo kuba wakwemeza ko iyi Rayon Sport iri mu mazo yo kuba ari ikipe ihanganira igikombe hanyuma rero tuyiveho tujye ku ikipe y'igihugu amavubi ngo ni ikipe y'igihugu amavubi n'ubundi Robertinho yarakomeje ku bakinnyi bari mu ikipe y'igihugu iri mu rugendo rugana Cote d'Ivoire kabisa amasaha y'igitondo nabonye aribwo bahagurutse Addis Ababa rwose berekeza hariya ni ikipe y'igihugu amavubi rero igiye gukina mukino na Benin ngo byari biteganyijwe ko muri aya masaha y'isaha sita bagomba kuba bageze iya pica okay abakinnyi ni saa sita za Abidjan ntabwo ari ni saa munani zacu ubwo rero bikaba byavugana ko abakinnyi 25 aribo uyu mugabo Thorsten Frank yajyanye cyangwa se yajyanye navuga wenda batunguranye kutabonekamo ariko se ubundi ubwo byatunguranye cyangwa basigaye kubw'ubu bagitego gitego yavuye hanze yitwa gitego ariko gutsinda igitego byarananiranye mu Mavubi Abedi yaramwirukanye na Taibu Abedi ni nyaryenge aravuga ati nzabasangayo ngo hari ubwengerega abakinnyi bagenda biga kugira ngo atabasiga
bakavuga ati ngewe rero nzaza duhurirayo nzanyuriye Addis Ababa urutonde se turuvuge eh rucemo twihuta kabisa abanyezamu abanyezamu bahamagawe bahamagawe harimo Ntwari Fiacre hakarimo buhake hakabamo niyongera patience mu badefenseri habo mu mborenga fitine hakabamo byiringiro Gilbert bakunda kwita kagege harimo kandi undi mukinyi nawe ukomeye cyane witwa niyo mugabo Claude niyo mugabo Claude nawe arimo hakaza mutsinzi hanje hakaza Manzi Thierry hakaza Manishimwe Emmanuel hakaza undi yuninde Yunusu Yunusu rwose nawe akaba nawe yagiye ndetse na Nige na Crema mu hagati mu kibuga harimo Aniseti nje byanashimishije rwose umwana yaramaze igihe abantu yaratakaye ariko yagarutse Jihad Bizimana nawe nuko ruboneka Jean Bosco Mugisha Boneri Kazimiro Rubanguka Steven nawe yagiye Kwizera George nawe yagiye Yohani yagiye uyu ni wa Munyaswisi wa muntu wavuye mu Buswisi nawe aje gukina ikipe y'igwa amavubi Nibizi Ramadhani nawe yagiye Kevin Muhira aragenda mu gihe hagiye byataka ngo bikomeye by'ibyakaka Gilbert Mugisha yagiye hakaza Samuel Gurete nawe aragenda hakaza icyataka cy'icyakaka cyitwa Nshuti Innocent hakaza urundi rwataka rukomeye cyane rwitwa Bigirimana bira muhire hakaza ugwataka rw'ugwakaka rukomeye bakuye muri marine gwitwa Taiba Mbonyi mwami uyu nawe ngo ni ugomba kudushakira ibitego kandi ngo bazaseruka gitore rwose ariko ahangambo na Taiba yagiranye kujya mwongerere murare yuko ari uzabari mwataka wacane wacane ngo ni icyataka cyiza cyane yabonye yashimye ariko nane icyo gitega murusha oya kamaze iminsi amuvanamo wambwa niba gitego na wadatsinda igitego ubu yaratsinda ko bamujyanaga bose si nibajyane muri bose nabo gushyushye narutsiro wa rutsiro n'ubundi nawe bazamamagere Yesu gareho nuko nguko haji basigaye bari bamaze nise bayurira cyangwa bigaragara ko yasaranganyije ariko witwa nde ko nimeshi nsize bakitsiya ya musize umurasta wawe aje shanze ameze neza sita meze neza arimo arawutera anise ati ngo arakomeye ngo niwe niwe dribble ngo bamuhire Kevin barye bari me motoriste naravuga ati uyu mukinyi yabagaye kera hose kera hose kuki ntambona aha so nibyo ngibyo rero hanyuma tujye muri championnat cyo cya kabiri na yakinwaga rero ni dasi hari mikino myinshi myinshi yari yabaye muri championnat cyo cya kabiri kuva ku munsi wa gatandatu ariko bya Bene ndabyihoreye nabi hamaga ikinyi birimo bya hatungi barahari bose barimo nabitoga ba hatungi hatwakina umudefenseur kirabyo cyo faransa hari akandi katungi gakina muri Burnley ngo ni ba hatungi nako bakazanye oya ari umuhanga ahubwo match zeruka ni bari bamamagaje okay adungi baragafite gakina muri Burnley kabisa bavukiye mu gihe cyo faransa hanyuma rero muri kico cya kabiri City Boys yakubitwaga na Rufa kimwe kubusa intarenganya na Sport bitatu MPS yatsingwa na Esperance bine kubusa mu gihe Nyagatare yanganyije na Etoile de l'Est kimwe Ivoire Olympique bitatu kubusa bikubita Kagera Unity na Dax baranganya busa ku busara Genesis yari yaruhutse ariko ushatse wazongera ukegera nkombo Ivoire ni nkombo yubayigiyemo ese barabiringanije akaboko ka Marishari karimo hari aha muri Ivoire tangaza ntabwo wamenye iyo bijya niyo bivu tangaza ubwo none ko butarambwiye ko kandi mu nkombo bakeneye kogagiza ngo imikino yabo uri tayari cyane nakureba ho kagize imikino mu kiciro cy'abantu bafite kandi hari uwo nigeze gukoraho mu cya gatatu urumva icya kabiri ari byo byananira n'abari kuzamuka wanyuraga kuyira bafite terezo oya wabaga live kuri stade no kuri YouTube utaragiye ubwira wo muri stade oya uze kuri channel yayo bicaho ese cyo ese urabona umukobwa ndabonse cyane hanyuma mbonera kuramutsa ikipe desayi ari gukora akazi gakomeye na cyo namwerekana muri nabana ubwo ni nawe yesi jo Ivoire Olympique niwe wa mugabo se wari ufite Ivoire yaranyanyagiye yaramwibye arakina mumaraho abanyakigali namwe ntimworoshye abanyakigali ni danger bamuririmbiye indirimbo ya John abanyakigali ni danger yego hanyuma mu itsinda be bamurebe wa Ivoire Olympique ariko ntabwo ameze nka wawundi we ya kipe numvishe ngo abakinnyi baramutereta hanyuma mu itsinda be motari rero ni danger bavuye ati byavuye Nyanza bivuza amahoni noneho hano mwari kuvuza iki ko sina Gerard yaje
batsindiye Kigali abafana buzuye sina Gerard yaje batsindiye Kigali mu gatandatu abafana buzuye arabeshye iki barabeshye ubwo se Gerard mwamurenganya noneho nawe yabije bibira muri ta yaje mutari n'abagire bagutsindira mu rugo koko rwana Imana Abdul gakara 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 itapi rwoze haririye kimwe kubusa abamotari barakwirukana abamotari abamotari nakwihangana bagira ntibagira kwihangana jemba ntago ugifasha umuvandimwe mugiye vision yatsindaga URA 2 kubusa tsinda batsindinganya na Sunrise ubusa kubusa Nyanza na Miroplast banganya ubusa kubusa mugiye Kamonyi na Gicumbi nabo byari amahinga muri tsinda byari ubusa kubusa gusa Kamonyi na Gicumbi nabo nuko na United Stars na Muhanga nabo ubusa kubusa yego match enye subusa kubusa kubusa akabuma mabona yari yaruhutse mwanyije pe nari yagiye kureba ikipe yiwe yanganyije kimwe yanganyije na Unity nabonaga rwose ba mu Unity yamuteye umupira yigiriye handi Faust niyo yagiye gukora ibikorwa by'urukundo mu nkambi ya mahama Unity nayo yagiye gukora ibikorwa by'urukundo ikura y'abakinnyi mbwira bazana ngo nibo bazonze Juvenal bo mu nkambi nabo mu nkambi.